Oya, nashyire ku mutwe. Azamufasha iki? Shyireho. Ariko se ubu ngubu kubera icyo ushaka kohereza mu epinusi? Araryikorera yanga. Urabizi, ukibona iyi video watunguwe cyane. Ubu si uko twatashye, iki si ikiriyo twatashye. Ubwo ibiro by'itangazamakuru mu kinyamakuru Ngabirano TV Show twanyarukiye muri iyi nkuru. Ubu bujura bwabaye ahagana mu ma saa 5 z'ijoro, aho abajura b'imodokari nk'uko abaturage babashungereye bari kuri bakoreza ku mutwe ngo bazenguruke umudugudu wose bavuga impamvu bibye iryo gari. Ikibabaje abaturage bavuga ni uko uru rubyiruko ruba rubaho rudashaka gukora. Nanjye byanyobeye, Mana yanjye, nihanga itama. Nk'ubwo ubu bujura bwabaye ahagana mu ma saa 5 z'ijoro, mu gihe aba bana bakekwa ko uvuga abana, nituvuga abana ntimuze kuduseka cyane, kuko bose ntawe urengeje imyaka 21. Ibi bivugwa ko bibira ingeso iwabo ntabyo babuze. Nk'uko abaturage bakomeje kubavuga mu matwi, ibi si irya mbere babikoze, kuko uwitwa nka Kamami akunda kwiba ibigori, undi we ubujura bw'amagare bumaze igihe kingana n'umwaka wose. Ibi bintu bibabaje gutya, natwe nk'abanyamakuru twashatse kurira. Ibi birababaje, bari kudusebya nk'urubyiruko, nk'aho bakuye amaboko mu mufuka bagakora. Ibi ni ibiki? Nk'uko aya makuru mwakomejwe kuyagezwaho na Ngabirano Janvier cyangwa se Ngabirano TV Show, iryo ni ryo zina ry'igitangazamakuru. Nk'uko mubibona, kora subscribe, like, share, comment y'ibyiza iwacu Nyagasozi, amakuru ku gihe n'ibindi bitandukanye. Ubujura bwose ahantu bwabereye nakunzwe kwitwa Mera Neza cyangwa se mu Bugande. Aho ni ahantu hacecetse cyane, ubuyobozi ntibutagira icyo bukora, habera indiri y'ibyaha n'ibintu byinshi. Natwe nk'abanyamakuru turi gukurikirana iyi nkuru, ubwo umuyobozi naza kudufata turaza kubabwira. Kora subscribe, share, like, comment n'ibindi bitandukanye. Tubibutsa ko aya makuru muri kuyakurikirana kuri Ngabirano TV Show. Mu by'ukuri urubyiruko, Perezida Paul Kagame atwigisha kwihangira imirimo dukura amaboko mu mifuka. Gusa ibi si byo byabaye kuri aba basore bakorakoye ibi bigari. Inama twabagira ni ugukora imirimo ibateza imbere, harimo ubwogoshi, ubudozi n'ubukanishi, ibindi byinshi.